guys, mutsiye kongera kubana hano kuri the image na the Sandrine. Musaba ngo numara kora ibi video kai konda ukore subscribe ndetse na like. Comment yawe ni kimyenze hano kuri the image. Uyu munsi nkaba ngiye kuganira n'abakobwa cyangwa se abagore bari single. Yes guys, atuda tinzaro kabitangire. Tuda pretendings. Tutabeshanye. Umukobwa wese cyangwa se umugore wese abashaka guteretwa cyangwa se gukundwa n'umugabo umukire cyangwa se gushakwa n'umugabo umukire ufite amafaranga of course kugira ngo ugire ubuzima bwiza n'abana uzabyara. Ibintu dukora batubeshya ngo icyangombwa ngo nuko ngushaka ngo umugabo ngo mukundana ngo mukaba ngo mwishimye ngo ibyo bintu ni imyumvire ipfuye, ni imyumvire y'abakene ntibakakubeshye. Ubukene ni bubi, ubukene butera umushiha. Iyo muri abakene murashondana mukarwana ho kugusa mukarwana ho kugira ibyo mafuti. Ni ngombwa yuko umukobwa wese ashaka wa mugabo umukire wagize sibyo. Hari igihe rero ubona nta bagabo bakiri bajya bagutereta, nta bagabo bakiri bajya bakubwira kandi wenda uri mwiza w'umukobwa mwiza cyangwa se nabaje ukabona nta kintu kiri serious bavuze, ukabona wese agenda ntugiye kukuvugisha cyangwa se wenda ukabona igihe kirageze abantu bagutereta n'utudumu tw'imbwa tudafite amafaranga kwa feke ukibaza se what's wrong with me, ni iki nkora kibi. Ndetse bamwe muri mwe mukunda no gutekereza yuko babanutse, ndabizi ko bamwe muri mwe mutekereza mutanyura kujya kwirogoza n'iki, murabizi ibintu bibi byinshi mukora. So iyo rero ni imyumvire ipfuye guys, nta muntu ntawakuroze, ahubwo uyu munsi ngiye kubasangiza ibintu byibuze bitandatu by'amakosa ushobora kuba ukora bigatuma abagabo b'abakire batagukunda. Please and be kitonderwa. Ibintu ngiye kuvuga ntabwo bivuze yuko abakobwa babikora batazigira babona abagabo, nta nubwo wenda bivuze yuko wenda abakobwa babikora mbapinga cyangwa se ari babi cyangwa se bakora ibintu by'amafuti. Hari igihe nyine ibintu ubikora ko ubikunda ari nako uteye. Ikindi no mu bagabo b'abakire nabo bamwe muri bo bakunda ibyo bintu bimwe ndi bwokoze nyine. Ibi nakoze ubushakashatsi muri rusange ushaka kwitana n'umugabo we abikunda. Ni ibintu byose biri rusange, ni inama muri rusange. Icya mbere tudatinze mu magambo, abagabo bakire ntabwo bakunda umukobwa ukora makeup nyinshi. Mushuti wawe ashobora kuguhamagara akakubwira ati hari umugabo w'umukire cyangwa se wambwiye ngo urashaka umukobwa muri tugende akurebe n'iki, cyangwa se ndakaguhamagara wenda hari ikirori ngiye kujyamo kandi kiba kirimo abakire n'iki ngo muri tugende n'iki, ugahita nyine wumva yuko ugomba kugenda uri smart ukeye wane upikanye ukagenda ugatangira gukora ibyo mu makeup menshi. Nta mugabo w'umukire ukunda umukobwa uri too much cyane cyane muri makeup, ukagenda ugashyiraho ibyo makeup, ugashyiraho ibintu by'amabara nka tatu ku maso yawe, ugashyiraho eyelashes zigera iriya tiro zigera iriya ibintu by'ibikapu byinshi. Njyewe nzi ko muri rusange abagabo benshi kandi b'abakire basobanutse ntabwo bakunda umukobwa wa makeup nyinshi, ukora makeup kandi ugasigara uri simple kandi ari nziza kandi ukeye. Ntabwo ndi kuvuga yuko ugomba kugenda wisize gusa ukahita ugenda nta makeup witeye. Of course nk'umukobwa cyangwa se nk'umugore ushobora kwitera makeup ariko ukayitera iri simple yoroheje kandi ukaguma uri mwiza, sibyo? Ntabwo ari byiza yuko ukora makeup ku buryo iyo uyihanaguye umuntu ahita abona umuntu utandukanye cyane n'uwo asanzwe abona. Ugomba byibuze gukora makeup iringaniye iri simple. Icya kabiri rero ntatinze, abagabo benshi b'abakire ntabwo bakunda umuntu ufite inzara mbi. Inzara mbi ndazivuga mu buryo bubiri, buriya iri mu bantu cyangwa se wagiye kubonana n'umuntu areba inzara zawe nubwo utabibona ariko aba yazirebera anazitegereza, kandi inzara zawe zisobanuye byinshi kuri wowe. Ntabwo ari byiza kujya kureba umuntu ufite inzara mbi zidaciye cyangwa se ziriho verine y'igice, urabizi ko akuna verine ivaho agasigara akantu gatoya. Ibintu by'ibyara birebire birasa neza ntabwo ari byiza. Nta nubwo ari byiza ko ujya kureba umuntu ufite inzara zigereye, ngira ngo tumaze igihe tubibona kuri social media abakobwa basigaye bishyiraho inzara mbi kuri siporo zivanga zigakubita ibiriya zifite ibintu by'amabara nk'ijana ku nzara zabo, ubona biri ibintu bipika biri too much. Ntabwo nakubwira ko abantu benshi b'abakire bakunda biriya bintu. Ni byiza yuko ugumana inzara ziri simple, ushobora gushyira inzara za artificiel ariko byibuze ziringaniye kandi zisa neza. I mean be elegant, ntabwo ari ngombwa ko ushyiraho makeup iri too much, ushyira inzara ziri too much,
ushaka gushyiraho inzara zoroheje nk'izi zanjye, ushaka gushyiraho artificial ariko itari ndende cyane, kandi ukayisiga ibara ridasakuje. Muranyihanganira, hari abana b'abaturanyi bari gusakuza hanze, bari gutwara utuntu tw'utugare, ariko nta kibazo, nizewe ndako muri bwumvise ndi kuvuga. Umuntu wese w'umukire cyangwa se abagabo benshi b'abakire baba bashaka abantu bari simple and smart. Ntabwo ari ngombwa ko ibintu byose biba biri too much, ok? Icya gatatu rero tudatinze ni imyambarire yawe. Imyambarire yawe isobanuye byinshi, isobanuye byinshi cyane. Ikindi kandi uri kumwe n'umugabo w'umukire mukagendana muri public mu bantu, uko wambaye ni reflection yiwe. Ni ukuvuga ngo abantu bashobora kugira meaning binyuze mu myambarire yawe. Niyo mpamvu nta mugabo ushaka kugendana n'umuntu wambaye nk'indaya, wambaye amabere yose ari hanze ameze gutya, wambaye ubuntu bugufiya, w'imumeka ku menshi, w'inzara zigerira, w'imisatsi imeze gutya, please ambara neza. Ntabwo kuberwa cyangwa se gutwika bivuze kwambara ubusa. Abantu bakobwa si biba tura kuri social media. Ntabwo ari ngombwa ko wambara ubusa ngo ugaragaze ibice byose by'umubiri wawe kugira ngo ube smart. Ushobora kwambara imyenda miremire yikwije kandi still ukaba uri smart, umuntu agakora akavuga ati wow, wambaye neza. Ushobora no kutambara ibintu biremire ariko ukambara imyenda iringaniye, iri mu kijyanyo kiringaniye, itagaragaza ubusa cyane, kandi umuntu still akabona yuko uri mwiza kandi ukeye usa neza. Abantu benshi rero bashobora kugira meaning yawe n'iy'umugabo muri kumwe binyuze mu myambarire yawe, kandi wibuke yuko ahantu muba mugiye wenda harimo abantu bakorana abapatinazi biwe, harimo wenda abantu bakorana muri business iki. Ntabwo rero umugabo wese w'umukire bitewe wenda na business baba barimo, ntabwo aba ari ngombwa yuko abantu babona ko ari kumwe n'umuntu umeze nk'indaya, utewe n'iyo umuntu akubona akahita akubonamo indaya akakubonamo slay queen. No, ntabwo mbona ibyo bintu abagabo babikunda. Keep it simple and smart. You can still be decent and beautiful. Ntabwo ari ngombwa ko winjira ahantu umuntu wese ahita akubwira akaba wow, ku buryo abantu bose bahita bakurangarira. Ntabwo ari byo, ugomba kuba uri smart kandi wikwije, wambaye ibintu bidasakuje, ok? Ikindi guys ndi bukurikizeho, nta mugabo w'umukire ukunda umukobwa ukora kuri telefone. Hari abakobwa baba bagenda mu bagabo b'abakire, noneho bakaba babizi ko nyine atari byiza ko iyo ugiye kuri umugabo w'umukire uhita umushamadukira. Nabyo ni amakosa. Ntabwo ari ngombwa ko niba ubonye umugabo w'umukire cyangwa ubonanye uhita umushamadukira, utangiye kuvuga utugambo twinshi, umwereke ko wamwishimiye cyane ko washyushye. Ntabwo ari byiza, ahita kubona ko uri cheap. Ntabwo ari byiza kwereka umugabo cyane cyane w'umukire ko umushaka cyane, wishimiye kubonana nawe, ari ibintu biri so exciting. Ni ngombwa ko you keep it cool. Ariko noneho abakobwa bamenya iryo banga bagakora irindi kosa ryo kugendera wa mukire, bagakomeza bari muri telefone yawe, bagakomeza muri telefone ngo kugira ngo amwereke yuko mutamwitayeho. Ugomba kubalansinga byombi. Ntabwo ari ngombwa kumwereka yuko uri so excited kumubona, ariko nubwo ari ngombwa yuko uguma muri telefone yawe kugira ngo utamwereka yuko umwishimiye cyane, kubera ko kuguma muri telefone yawe bigaragara nk'agasuzuguro cyangwa se nyine nk'uko utamwitayeho. Kandi aba yaguhamagaye kugira ngo umubonane, musangire, umuhe umwanya, umuhe attention, mukonekitinge, muganire, mumenyane. Ni iki? Niyo mpamvu uba ugomba kumureba mu maso ukamuvugisha, mugahuza amaso mukaganira, ukatinyuka, ukamubaza ibibazo. Ntabwo ari ngombwa ko umuca amazi uri muri telefone wamwiyemeyeho wamuciye amazi. Ntabwo ushaka ariko akubonamo umuntu wamusuzuguye, ariko nta nubwo ushaka ko akubonamo umuntu uri cheap nyine washamaritse ngo kuba ko wabonye umugabo w'umukire, ok? Ikindi rero ntatinze, abagabo b'abakire ntabwo bakunda umugore uvuga nabi. Kuvuga nabi ni ukuvuga imivugire yawe. Hari abakobwa usanga ari beza bamuteye neza nta kibazo, ariko yafungura umunwa ngo avuge oh my god, kandi ushaka kwiruka. Kubera iki? Hari abakobwa usanga bavuga nk'abashumba, bavuga nk'abakomvayeri, cyangwa akoresha imvugo mbi, aho umukoma w'umukobwa mwicara nk'aho bari kumukomera abuze oh fuck, oh what the fuck. This guy, watch your language, ok? Watch your language. Nta mugabo w'umukire ushaka uri kumwe n'umukobwa uvugira hejuru, cyangwa mukaba muri aho mwicaye ko mukoma ku bisi twenyashwanyutse. Please
byiza yuko uvuga amagambo makeya aringaniye ukavuga nk'umukobwa nk'umwari gake n'ijwi ritoya ukavuga amagambo bakubashije ntushyanke mu buryo ibintu batakoje cyangwa wowe utangiye kwivanga mu biganiro by'abantu ngo ushaka kugaragaza ko uzi ibintu ngo nabiri ubisi nabiri ubisi please amagambo y'urukozasoni izi mvugo zaje z'imvugo zidasanzwe ukabyitondera umugabo wese cyane cyane abagabo bake baba bashaka kuba bari kumwe n'abagore nyine batuje mu mutima urugero nkanjye nababwiye yuko muri ibi bintu nari ndi kugenda mbabwira nanjye harimo ibyo nagiye nkora harimo amakosa nagiye nkora ariko ngenda nyamenya nyuma nkanjye ngira ngo abenshi mumwe mukurikira ibiganiro cyangwa se n'uri kunyumva kano kanya murabyumva ko ijwi ryanjye rimeze nk'iry'abagabo kwisare cyangwa se riremereye mama yambwiye yuko ambyara yambyaye ndi umwana wa mbere ambyariye ndi mu rugo ni ukuvuga ngo n'igise cyaramufashe ntiyamenya ko ari igise ahitanye n'ambyara mu rugo nta n'undi muntu uhari noneho iyo umwana avutse bamukuramo ngo niba ari ivanga ngo niba ari igice bamukuramo kugira ngo azabashe kuvuga ngiye mama ntabyo yamuha kuko nari ibyo yari azi niyo mpamvu rero mvuga gutya wumfete ubundi batabigukuyemo uri ikirage niyo mpamvu ushima imana kubanza namwe mwafasha gushima imana ko ntabaye ikirage ubundi nakaba narabaye ikirage sinzi niyo mpamvu ntabaye ikirage noneho ntarabimenya ntaramenya icyo kibazo ko ngifite ko mvuga cyane niyo nkunda kuvuga nyine nkivugira ubwanuka nkibwira noneho simenye ko mfite ikibazo cya tone y'ijwi iyo mvuze ikintu abantu bakumva ukundi kubera tone y'ijwi cyane hari n'igihe nshaka no kuvugisha ukajya ngo ndi kugutonganya kandi ntari kugutonganya cyangwa ukajya kukubwira nabi kandi ntari kukubwira nabi aho namenye icyo kibazo ndihangana nkavuga gakeya nubwo rimwe na rimwe bincika nyine rimwe na rimwe biracika nisanga nyine nabwanutse cyane ariko ndagerageza nyine aho namenye icyo kibazo ariko mu by'ukuri mbere ntarakinnye niyo wapfa kwivugira noneho ngasanga all the time I mess up all the time I mess up kubera iki tone y'ijwi ryanjye niyo mpamvu rero wenda ndabizi ko abenshi muri mwebwe ushaka kuba mudafite ikibazo nk'icyanjye ariko ugomba kwitondera tone y'ijwi ryawe ku buryo uvugamo ibintu ushaka kuba uvuga ibintu meke nka sense ariko kubera tone attitude ntabwo ari nk'uko uvuga ngo wumvikane nk'aho uri so aggressive nk'aho uri kurwana cyangwa gutongana umugabo wese aba akeneye wa mukobwa utuje umutima nyine uvuga neza yitonze agakoresha amagambo akwiye kandi akavuga mu gihe gikwiriye icya gatandatu rero ari nacyo ngiye gusorezaho nta mugabo w'ubukire ukunda umugore umwaka amafaranga diregiti ndabizi ko iyi topiki hirya hakuno kuri sosho mediya abantu bari mu buryo butandukanye ugasanga rimwe na rimwe abagabo bavuga ngo ngo abakobwa nabo bagomba kugira amafaranga yabo ngo ngese ngo kubera ikintu ngo wereza ngo ibintu papa wawe ngo ataguhereza ngo niba papa wese ngo atabiguhereza ngo kino ngiye ngomba ko nabiguhereza ngo ibi kintu bike hari abahungu n'abagabo hano hanze barwanya iyo topiki yo guhereza abagore amafaranga ariko icyo nakubwira ni uko no muri bibiliya biranditse imana yavuze ngo ibyifuzo by'umugore bizaherera ku mugabo bivuze ngo naturali mu buryo buri karemano abagabo baremewe gutanga abagore twaremewe guhabwa abagabo baremewe guha abagore abagore twaremewe kwakira ibintu bivuye ku bagabo nimba rero umukobwa agusaba ikintu papa watamuhereza ntabwo wakabaye ubitunganira kuko nawe aguhereza ikintu mama wawe atamuhereza mama wawe yaguha sekisi mama wawe yaguha abana nimba rero nawe uhereza ikintu umuntu ataguhereza uyu mubwira ngo ntakakwaka ikintu papa we atamuhereza excuse me ok ariko girls ntabwo nanone ari byiza ko ujya kure umugabo w'umukire ngo uhite kubonamo umuntu w'icika ngo neza umunsi wa nyuma agiye kubonana ngo ngwino ngo nyishyurire moto ngo ngwino ngo nyishyure taxi voiture ngo muzi ngo ngo ngiye kubonana just kuko ugiye kumurongo ukaba ukora gukurikira transport n'iki ntabwo ari byiza byibuze washaka no koga mugenzi wawe akakuguriza aya mafaranga ya transport ikujyana n'ikugarura excuse me ikujyana ikanakugarura kuko ushobora kuba ugiye kumara ari umukire ariko hari abakire badatanga hari abakire badatanga amafaranga yabo ku munsi wa mbere hari abakire b'abanyamugugu ushobora kugenda wishyize muri risike ngo ufite ayo kugenda gusa ntabwo wari kugaruka kandi ntabwo ushaka kugaragara imbere nk'umuntu w'icipe udafite na transport ngiye guza
nunaguza uguza ayo kugenda ukanagaruka sibyo witegere gutyana ikindi niyo waba uri muri relationship hagaye ngombwa yuko ubwira umugabo ngo ngurira kimwe ndashaka kimwe kiranda gishaka uzana amafaranga tugure kimwe ntabwo bivuze ntabwo bivuze ko umugore muri relationship ngo ngo mpa gifting bine muzangure gifting ni hagari byiza umugabo abagomba kubikora n'umuvuye ku mutima kereka wenda iyo mumaze kumenyera ariko niyo mwamumenyanye ntabwo ubwira umugabo ngo mpakene ngo ndashaka kimwe no urategeze we n'umutima we bikamuzamo akabona ko ugikeneye akakikugurira cyangwa se ukagira ubundi buryo buri disipurine ubivugamo ariko mu gihe mumaranye igihe umunsi neza ariko purize niba ugiye kureba umugabo ku munsi wa mbere uhita umubwira ngo ndashaka transport ngo mu mafaranga asubizayo cyangwa umunsi wa mbere ugiye kubonana n'umuntu ngo ejo ngo nshaka gukoresha imisatsi ngo mafaranga y'imisatsi ngo next week ngo birthday ajya ngo kandi ngo ndashaka kugura amafaranga ya keke ni ibintu bigaragaza yuko uri very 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 cheap okay niyo mpamvu igihe cyose nshishigariza abagore gushaka icyo bakora ugashaka business ukora cyangwa se ugashaka akazi ukagira akamaro cyo gukora ku buryo at least wabasha kwikorera imisatsi kwibonera transport no kwigaburira no kwigurira imyenda nk'umuntu w'umukobwa kugira ngo umugabo atazaguca amazi yes guys ibyo rero nibyo bintu bitandatu nabateguriye nizere ko biri wafashe cyane ugomba kuzirikana yuko umugabo wese w'umukire aba ashaka umukobwa abona yuko atuje kandi ari uwe nibwo umugabo ashaka kurekura ikofi akagushyiramo amafaranga ye yose akakwimpuruvinga cyangwa se akajya hakuvana nakugeza mu gihe uri wa mukobwa who's just out there on social media amabere ari hanze amatakari ari hanze ibintu byose biri hanze ntabwo ashaka kukubonamo umuntu w'umwari utuje ushaka no gushyiramo amafaranga ye cyangwa ashaka kwambika impeta ni ukubera ko wagaragaje umubiri wawe kandi umubiri wawe ni mwiza kubera ko bavuga ati urabyambara ukagupositinga kugira ngo abandi bagabo bakubone bakujyane you get so niyo mpamvu ugomba kuba so elegant simple and smart nizeye ko ibyo natuguriye bibafashe wenda wagira icyo uhinduraho ukabona wa mugabo wumva ukunze n'inzozi zawe ndabakunda cyane yo guys bye bye ntawe utaha